Muraho neza abakunzi ba Loveness TV n'Umurasire TV. Uyu munsi dufite ikiganiro ku bakunzi bacu. Umuntu tugiye kwakira hano ni abantu batarenze batatu cyangwa babiri, tukababaza ibibazo, uwabitsindira twamuhemba, ibihembo birahari. Reka tubakire begere hano. Umeze bite? Amazina bakwita nde? Banyita Byiringiro Moyize. None se kari igihembo turi gutanga? Ubundi mbere yo kukubaza ikibazo, televiziyo cyangwa channel yacu yo kuri YouTube bita Loveness TV, ujya uyumva? Umva, iyo channel ndayikunda cyane, umva nayibuze. Ubu iyo ngiye kuryama buri nijoro niyo mpita ngenda kuri YouTube nkahita mbireba, nkahita byose. Ah, ndumva uyizi, ariko wibuka kudukora subscribe ugakanda no ku nzogera? Byose ndabikora. Ikibazo cya mbere ngiye kukubaza, ndakubwira amagambo, nuyasubiramo ibihembo urabibona. Twagiye: cyumbati, cyumbati, cyumbati cy'ikivunde bokereza umusaza, umusore agasuguma, umukecuru akayabamba, kimenyereye cyo kabura igingo, kino kitakwica cyo kabura amagara. Subiramo. Kanura, ongera usubiremo twumve. Nakubwiye ati: cyumbati, cyumbati, cyumbati cy'ikivunde bokereza umusaza, umusore agasuguma, umukecuru akayabamba, kimenyereye cyo kabura amagara, kino kitakwica cyo kabura bugingo. Cyumbati, cyumbati, cyumbati cy'ikivunde shakira na hepe. Ah, ihangane, ubwo ibihembo urabicikana. Katwakiriye, amazina ninde? Singizimana Berite. Ah. Ujya wumva nuzo channel yacu yo kuri YouTube bita Loveness TV cyangwa Umurasire TV? Iriya ndyamye nayumviye, nagiye kuri YouTube ntanapfa. Ah, nawe uriteguye kuba wabazwa ikibazo ugasubiramo? Ndakiteguye. Twagiye: bwa bwanwa bwa bwana bw'undi bwana bwiraga bwa bwana bwibwira atari bwiza, ubwana bwemera ubwanwa. Gusubiramo. Bwa bwana ko bwa bwana bwa bundi bwibwiraga, subiramo gato, subiramo gato. Bwa bwanwa bwa bwana bw'undi bwana bwiraga bwa bwana bwibwira ko ari bwiza, ubwana bwemera ubwanwa. Bwa bwana bwa bwana bwa bundi bwana yibwiraga ko. Ah, ihangane nawe, igihembo ndabona kigucitse. Nuraniyegera hano tumubaze ikindi kibazo. Amazina yawe bakwita ngo iki? Aha rero igihembo turi gutanga kuri nuze kuri iyi channel yacu bita Loveness TV cyangwa Umurasire TV, ubundi ujya uyumva? Ndabyumva cyane. Aha, uriteguye tukubaze? Ngiye kukubwira amagambo, ntasubiramo wowe igihembo urakibona kirateganyijwe. Aha, twagiye: agatera nzamba kanye nawe nzamba, nuhura na nzamba mu mpinga ya nzamba uzambwire nzamba uti mutaye na nzamba. Subiramo. Ntabwo nabishobora. Ntabwo wabishobora? Ah, ihangane, ubwo nyine ibihembo mwe mwateganyijwe birabacitse. Mwegere hano abo twakinanye nabazaga ibibazo. Rero muzikusanye mwige kuri ibyo bibazo nababajije. Hari ukuntu azaza ambaza n'abandi bajama bagiye batandukanye kuri ibyo bibazo bijyanye no kukubaza, wabitsindira ugahabwa ibihembo, kuko Loveness TV yaje mu basitari bayikurikirana. Ubaye ufite ubwo bushobozi twajya tukubaza ibibazo, wabishobora ukaba watsindira impano, sibyo? Yego. Naho ubutaha. Murakoze cyane. Twagarutse kuri uyu munsi tuganira n'abakunzi bacu ba Loveness TV and Umurasire TV. Turongeye twakiriye umwe mu banyamahirwe bashaka gutsindira ino smartphone iri hano. Twatangira utwibwira. Nitwa Byiringiro Moyize. Byiringiro Moyize, witeguye gutsindira telefone? None iyi ngiyi ndayitwara pe. Ah, ngiye kukubaza ikibazo, noneho nugisubiramo uraba watsindira ino telefone. Ndayitwara. Twagiye: cyumbati, cyumbati, cyumbati cy'ikivunde bokereza umusaza, umusore agasuguma, umukecuru akayabamba, kimenyiriwe cyo kabura ubugingo, kime kitakwica cyo kabura amagana. Wasubiramo? Cyumbati, cyumbati, cyumbati cy'ikivunde cyokerezwa ku meza. Ah, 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 ihangane rwose, wenda abona amahirwe ari kugenda akuvaho. Ndayirasa. Twakire n'undi hano, umukunzi wacu. Bimeze bite? Amazina witwa nde? Meze neza, amazina yanjye nitwa Umurerwa Judith. Aha, mbere yo kukubaza ikibazo, ubundi wowe ko ari ubwa mbere tukubonye hano muri studio, ubundi Loveness TV cyangwa Umurasire TV ujya uyumva? Yego, njya nyumva, nkunda no kuyireba cyane buriya. Ndumva muyizi. Rero nawe mwakoze ikibazo waba wagitsinda ukaba watwara na smartphone. Uriteguye? Yego, nditeguye, ndi ready kuyitwara. Twagiye. Bwa bwana bwundi ubwana bwiraga bwa bwana bwibwira ko ari bwiza, ubwana bwemera ubwami bwawe. Wasubiramo? K'icyo kibazo numva gikazera. Ihangane, ubwo nawe nagishobora pe. Amahirwe aragucitse. Katwakira undi. Amazina witwa nde? Bimeze bite? Nitwa Uwituze Divine. Ujya wumva channel yacu bita Roveness TV cyangwa Umurasire TV? Ndayikunda cyane kandi nyikurikirana 5 kuri 5. Waba witeguye kuba wasubiza ikibazo tugiye kukubaza ukaba watsindira smartphone? Ndabyiteguye. Twagiye. Agateranzamba kari nawe nzamba, nuhura na nzamba mu mpinga ya nzamba uzambwire nzamba uti mutaya na nzamba. Wasubiramo? Agaterera nzamba ka nyina wa nzamba, nuhura na nzamba mu mpinga ya nzamba uzambwire nzamba turatahe na nzamba. Niwe muntu wa mbere mu bantu bose maze kuganiriza utsindiye smartphone TV. Urabyumva ute kuba utsindiye iriya telefone? Ndishimye cyane pe. Twagushyikiriza ibihembo byawe rero, n'abandi babonereho ko tutaba turi gukinisha abantu. Murakoze. Yego, nawe ugere iwanyu amahoro, na ba bandi mwihangane, ubutaha nawe muzaze muhatane. N'abantu bo turabisubiyeho.